Ushatse wanatangira nabi. Bakarushyira hano hasi. Enye umuntu amira vide bungura. Hariya harimo igifu se. Noneho twanaganira n'uyu muntu uri hano. Genda kuganiriza. Nkaba nakubwira ngo i Kigali ni Kigali ni guke. Kigali ni kure bya dani. I Kigali ni kure. Bya hatari. Ah, wowe mu rugo ni he? Kurugarika. Eh? Kurugarika. Ese ibyo bintu kubikora uba ubona nta kibazo byagutera? Reka reka, ni impano yanjye. Iyo ni impano yawe. Bya dani. Hari n'akandi kantu watwereka se? Reka nkuvugirize nk'ikirimbi ntayo mfite. Umeze utyo? Oya, ndaba nawumanuye. Ngaho ivuze twumve. Ah, urabeshya. Ibyo bintu ni wowe ubikoze se cyangwa n'undi? Ah, wongera utwongeze ka kantu k'inda turebe. Ah, ariko uzajya no kubyara. None se ibyo bintu warabyize? Ni impano yanjye, ntabwo nigeze mbyiga. Ni impano yawe. Sha komereza aho ngaho, sha bizacamo. Sawa. N'ibiki? N'ibifu? Siporo se ari kuvuga? Amasiporo ari gukora?